Kona wa sanza wa we mama menshi cyane nawe umuntu ni umuntu ukomeye ngo nakabura ntikagire gute ntabwo kabanya cyo rwose niyo haje undi aza ari undi ni nawe umuntu rero umuntu ukomeye cyane ngenya kugira imana ubu rero neza ngana bitanye biracitse umunye bihafi kabaye mugani wahundi mukobwa na se ibindi bindi ariko ubu mukobwa utarera aba ari inkunguzo ushaka wirire mukobwa mwiza mukobwa nurira turabasuhuza tubifurije amahoro turabasuhuza abashyitsi bahire bashyitsi bahire ubw'ubwenezi wacu umuryango nugengwa none ndakomeza mba ubwire ko tubakiriye urukundo rwinshi igikuru nanone umuco wacu iteka gahunda iyo ari yo yose tuyiragize imana dushyira imana imbere mureke duhaguruke icyubahiro tugihe witeka imana nyirabo dushyira imana iteka imana ishobora byose twongeye kugushimira kuri imana yaturemeye umunsi ngo tuwishimiremo icyubahiro kibi cyawe witeka turaguhamagaye uze utubere uturwa mukuru ubane natwe muri iyi gahunda tukubera abana ibiri bubera byose biguhesha icyubahiro urakoze ibyiringiro bizima reka icyubahiro ikuzo ndetse n'amashimwe bijye bikugarukira iteka ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mutamene na nanone cyane uraho neza amen amahoro umwanya umpaye rero uragira ngo umukoreshe mbaza kugushimira ibyo mwatwakiriye ariko nta mugabo nkanjye wavuga avugira amagambo gusa avugira ku busa ukagira ngo hano uragendanye n'umwana w'umukobwa umpereza rero ntago muri icyo gitaramo mwari murimo ntago nkurusha ibyo wateguriye umuryango mugari ariko uragira ngo nanjye mpagemo intwererano
n'abajyeyi bakuru bamenye ko nahageze. Iyi ni intwererano. Iyi ni intwererano aho y'umuryango. Yego. Noko noko. Ubu ni ubuki bwiza cyane. Yego. Ndabureba. Uyu muryango uradutwereye mo bigahora umuryango. Iyi ni intwererano yawo. Umwana umuryango wayishimye. Ndekije mu ndi. Hanyuma ugaruke mu birindiro byawe. Komeze. Ese nkomere ejo hari kuba mwanya warumpaye. Ukundi kuba wunyemere turebe wisubize. Oya, genda ubanze uwuciye akaba gihariya. Urongere urebe undi mwana wumva. Hanyuma abandi baze kuwongera ariko wenda bagire abe bakuru. Urakoze ariko nzirikane nitwa Nzamba Paul aba naje n'uyu muryango mugari w'umuryango wa Gakwaya Tarisisi nk'uko rero musanzwe tugenderana dusanzwe n'udusura twabasura uyu munsi twazinduwe n'urukundo dusanzwe tubakunda n'ubundi ariko rw'uyu munsi rwo rurahebuje uzi ko umuryango kugira ngo umuryango ube umuryango ni uko ugera bawugira nk'uko natwe twavutse abantu bakabyara bakororoka bakagira abuzukuru n'abuzukuruza mubyeyi kandi muvandimwe rero iminsi ishize naje mu muryango wanyu babyibuka tuza turi umuryango muto kugira ngo urebe ko twagusanze turaza tugusaba irembo ry'umugeni irembo uraritwemerera turarifata tanga ifata irembo zirashimwa uyu munsi rero naje gusubukura none nagereje uyu munsi naje gusaba umugeni ntabwo ninda ko nzi ko iyo nkubwira uranyumva ingingo yanzu ni uyu munsi nyamukuru naje gusaba umugeni twararebye mu minsi yashize nk'uko naje wari kumuganura nyuma yuko tugiye kureba umwaka w'imihigo abasore bacu bateranye aza kuvamo umwe aratubwira ati ariko numva data nkwiye kugenda ikirenge mu cyanyu numva nkuze rero nyakubahwa Runyange uyu munsi tumi cyatuzinduye n'umuryango mugari ungana gutya twaje gusaba umugeni umuryango wanyu cyangwa ugira ngo si icyo ngicyo ubundi iyo mubwira ko nzi ko ndi ndimo nca kure rero nk'uko bisanzwe umugabo nkanjye ntabwo ajya avugira ku busa ndemwa Runyange uyu mwana w'umukobwa n'umpereza ntugire ngo twamwicishije imitwe urabona ko agenda no kunsumba hari igihe wamubyaye Runyange umuhereza ntabwo ari umwikorezi n'umuhereza ntabwo ari umwikorezi w'umuhereza kandi rero ndashaka wigenda garuka nsoza Runyange nsoza nakora mutse mama mwana wanjye bakira maze nuza kugera mu kuvuga kwa musha ze kwicara hariya mu nagende burundu n'inyuma hariya rero ndagira ngo utaza kugwisari yini nzoga kugusa kugira inzoga yini nzoga yo kugusa kugira yo kugusa kugira yego yikore urukoma n'umwe n'inzoga yasaba kugira yaryoshye reka wagufashe ndetse n'ibihe hatuyisogongere ubundi inzoga niba yasaba umugeni ubundi ibyinshi kandi nabyigiyeho nakuzanira inzoga ibishye shembye kuriya uyitonze ndayitegura amaze nk'amezi nk'atatu inzoga isaba umugeni yo ntabwo ari inzoga isanzwe yitonderwa ukayishyiraho urupfuko ariko muraho ahandi turaho reka nimansome kuriya nzoga utanyibagiza
Burya ngo hari ibikino hari abantu bakunda gukina ariko nta bikino bikina bisaba umugeni n'ibikina bisaba inka cyangwa bitanga inka kuko nabisanze kandi twose ko byinshi tubisangiye yego ntabwo nakwibagiza akanaka izo amahirwe wabyibuka vuga ahita usubiza gihagazwa ese nta cyizere wifitiye njyewe nta tegeko kuziho nta cyizere nifitemo nta cyizere se ufitiye uyu muryango wa Rulinda rwose ndabakunda cyane wowe barebe batera amaso urabona nta cyizere wafitiye hari icyo wifitiye hari icyo ufitiye uyu muryango ibyo byo mu byegeranije ntiwatuza ndatuje mwamushimiye umugabo rwose ko iyo nzoga umpaye ndayishimye mbere yuko usaba n'umugeni ndayishimye ariko nagize ngo niyo mpaye bisanzwe ntabwo namenya ko ari inzoga isaba umugeni reka mbazaregisi niba yakwemera ko umugeni asabwe nangwa niba nta nubwo twanabyumvise neza buriya urahari si muraho Paul muraho neza nshuti yanjye yego turaho arakoze rero umuyobozi mukuru w'umuryango by'ukuri mwasanze duhe twabanje kwakira inzoga twumva uburyohe bwayo twanayishimye irahiye kuko rero twarimo tucyakira inzoga ntabwo twumvise amagambo mwavuze neza nibyo urakoze icyo nakubwiye nakubwiye ko twaje duturuka mu muryango wa Tarisisi usanzwe uwuzi rwose turagenderana turasangira usanzwe dusangira rwose turagenderana nabwiye ko nshaka gusaba umugeni uyu munsi ndagusaba umugeni mwe ntabwo nsaba benshi rero twaricaye nyine mu muryango wacu usanga umuhungu wacu Muvunyi agejeje igihe nanjye rero nifuza ko naza kugusaba umukobwa wawe usa na Sekeremasi aho hantu ugeze itsa gatoya urabona ko gusubiramo byari ngombwa byari ngombwa rwose nanze kubitwarira ntabwo abageni turabafite ntabwo nari namenye ubwo urumva ko byari ngombwa byari ngombwa uyu rero ushinzwe ubugororangingo iwacu buriya iyo iryo rimucika ntabwo bariyeruye ntabwo yanyagwa kubera wowe wamubera umuvugizi ariko amanota yari bugabanuke wanakagabanuke kuri Alice yewe cakaboke urakoze cyane ni icyo twashaka niba gushimira nkurora ahubwo ndagira nti hano urasaba umugeni witwa nde Usa na Sekeremasi oya bo bombi barahari uwase yarahari n'usa na Sarahari usa na se ni ushaka atabonetse se wamfura we urugo ko dufite abageni usa na se atabonetse aricyo byagutwara ntabwo ubundi mwareba nabwo ntabwo nagaye umugeni mu mpaye uriya Joseph nawe yari akagufasha oya ndumva utasabye nyemera niba usa na se atari buboneke hano dufite abageni no kuri kandi nawe ufite abasore sinzi rero niba usa na se atabonetse ugafata uwase ko narambagije umuryango se narambagije umuryango mugeni wese mwampana mwakira kandi namwakira mukunze ubwo rero tugiye kujya mu biganiro rero usa na se ntabwo abonetse utaza ko umuryango wa Rulinda ugira indimi ebyiri nanjye uhagarariye ngira indimi ebyiri tubanze twumvikane yuko usa na se atabonetse arabyanze reka Rufredi reka Rufredi nanze guca mu ijambo nageze ngo ikindi mu cyongera reka Rufredi adufashe yego reka se kwari imfura ntawe nawe kabindi nanjye kabindi ari nta mfura ngo itange indi irayimana Vladimir rero ibyo avuga byo nibyo
cyambere cyo nkurikije ibyo umuyobozi wacu yavuze kandi uko imiryango yacu isangamwe nagira ngo mbaze guhumuriza kutabura umugeni muri urugo ubagushimye rwose ese urakoze cyane ariko uko akubwiye rero Clemence we awuhari yuri indege masaha sita z'ijoro yatumwe n'igihugu kandi ubutumwa bukomeye kirabumvise ikibazo cyabaye ejo mu gihugu cy'abavandimwe inshuti zacu mu Bwongereza byabaye ngombwa rero kugira ngo agende muri delegation yagiye gutabara inshuti kandi imihango yabo uko iteye agomba kumara uyu mwaka n'igice nyuma yaho nibwo azagaruka niba rero ari we urumva ko atabonetse kandi biranatugora kugira ngo mu gihe nk'iki ngicyo kwacyumvise tube twamusaba ko agaruka inshuti yacu rero inshuti y'umuryango ntabwo wamugeni muri urugo numvise ari wavuze n'irindi zimumenya waje ubizi kuko numvise uvuga babiri reka rero tukwihere uwa kabiri kuko undi we urumva ko arimo butuma butoroshye erega hari ubizi ngira ngo hari uwo mwayivuganye mu gitondo profe nari mbizi kandi iwacu hari ikintu cyahacitse kera hari abantu bari batuye bagira kubwira barimutse rero ntabwo ni amahirwe hari natwe umukobwa wacu wagiye aduhagarariye ngo banajyanye ahubwo buriya rero numva uwo wampa wese wampa usa na Clemence sinaje gutegutsa mushyingire rwose umwaka n'igice niyo ya bibiri nayihanganira apfa ko wagiye mu butumwa bw'akazi urakoze cyane rero reka kwihanganira imyaka ibiri reka nguhe uwase yabikubwiye nanjye nakubwiye nti wifitiye icyizere ukigire n'umuryango wacu ubwo rero usa na se bakubwiye gahunda arimo z'igihugu hari uwase murumuna nawe nabibye imyaka y'ubukure mbwira uko tubigenza mbwira ibikunyuze ari ibyo gukorera reka nkubwire ibyaba byiza oya mbwira ikikunyuze abakobwa bose ndabashimiye muri uru rugo ariko nanjye umpaye usa na Clemence ntazaridigiye azazira kuko ntabwo naje gutegutsa naje kugusaba waba ugize neza nicyo wumva wifuza nakwitiramo icyo wifuzamo yego icyo nakwitiramo reka rero umuryango kuko nanjye umwana wanjye musabira nakubwiye muvunyi Joseph nawe ari mu butumwa bw'akazi we azaza mbere ho we gatoya azamara uyu mwaka n'amezi abiri urumva ko rero yenda kungana azagutanga kugaruka amezi atatu waba ugize neza rwose reka umuryango wicara wisuzume ntubisuzume yego nakubwiye ko dufite koordinateri w'umuryango tukagira abashinzwe ubusesenguzi reka twicare tubisuzume turaguha igisubizo mu kanya turaguha igisubizo mu kanya ariko nubwo cyaboneka n'ejo nagusasiruka ryabo cyangwa azagutumaho hari icyo bitwaye se ntacyo bitwaye nakubwiye ko wacyo dufite imirimo itandukanye n'inshingano zitandukanye umusesenguzi reka aze abisesengure neza hanyuma ashobora no kubiguhera n'umugisha uramutse isengesho ryari ryagezeyo pawuro dusenge usenze neza cyane urakoze cyane iwakumera amashyi ushinga isengesho rwose bajya bavuga ngo ntarye umunyagara ariho urasenze mpita nibuka icyanditswe kiri muri Matayo 7 cyaba kivuga ngo iki hajye ngo byose bibe bityo byose bibe bityo ngo nimusaba muzahabwa urakoze rwose kandi rero mu 7 bitewe n'ukuntu mufite inema yo kwihangana numva rwose gusaba kwanyu kwahabwa agaciro murakoze muhumuza Pawuro we karameye Pawuro ni si Pawuro koko nanjye ibyo bintu mbizeho gakeya ariko hari ahantu handitse ngo kwizera kwawe kuragukijije
niba ari muri Paul niba ari muri nde ariko harahaje menya ari muri Matayi hari no wabuze ngo aya reka ibyo twakubita ndamo cyane MC karamutse yarukanye rakoze gutume ari umugabo umwe twigeze guhura ari mu modoka mvura igiye kunyagira amarifuti nabonye rero bari abantu tutabi mu mugeni cyangwa rero kandi muvandimwe turagushimiye iwacu tugira ibintu bidukunda gushima cyane iyo baduhaye ibintu turashima batugabira inka tugashima cyane kurusha ibyo bintu bitugira rero ndashaka n'inka se kandi ko tuzifite nazo ngo tugare ubwa mbere se ntacyo ariko uyu munsi nazanwe n'umugeni mfite yanjye rero wowe ufite uwo gushimira umugeni umeze kuduhaye ubwiriwe umubyeyi uti wakoze cyane Imana iguha umugisha wakoze ubu ni ubukuru bwatsi no gushima maze rero naje naniteguye umpaye umugeni ibindi nabyo urabizi urebe uburyo bwo rwose umushe umugeni se uguhaye umugeni uragira ngo se kandi ikibintu umushe mbese urashaka umukosha uriteguye urumva ko dushaka gusenga ko ntabwo wasezera utamushije niteguye wabwire neza genda utuze mu byicaro byawe gukosha nkusha rwose nkusha icyaro njya gukosha hari abasore mwicaranye aho ngaho iruhande rwawe wunze ko twabashyingiye uwo muhungu wawe nawe ko ari numvise ko ari hakurya iyo ngiye kwa Elizabeth tuzaramukanya bigenze bite kwa Elizabeth hagiye mushiki we we hari ubutumwa bw'akazi yari yagiyemo ariko yaragarutse ubu ngira ngo bashobora kuba benda kugera ku kibuga cy'i Kanombe hari Centre Afurika ariko amakuru ya nimugoro abagiye basimburanye n'abagaruka umuvugiro ntajya agenda wenyine afite ingabo n'abasore bari imbere na ibisore by'igihamya rwose musuhuza abo babyeyi shaka ngaho ni muramukanye muramukanye muvunyi we muvunyi aranarakaye rero bari Mai scoti di qua bene. Non posso venire mai. Ma fugni vedi. Wow. Caro me. Ah, guai lo coro. Ah, ma fugni. Senti lì qua zebi. Guarci l'ero. Ma fugni nage agenda, vai gina agenda, nana va tu agenda, nana va cuse. Ieco. Muvu. Garuka. Deca. Gusi. Ieco. Uomo giovanci, e morero, nego, uomo nego tu, tu arriva neza. Nauje hari ari ngo reba neza yego aha uvunye nime intambwe eshatu mbere imwe ebyiri eshatu mwamubonye urimo gutera amashyi n'imbunda cyane zamura amaboko kugira urya muntu ubona ukomereye uvunye namukanye rero uraho neza namubona amahoro amashya rero neza cyane umusore uhamye rero kuri gute uragufata rwose ukumva ko ufashe iyo menya ko rewe muvunyi ntabwo amasaha abageza ntabwo nayimenya rwose iwacu tuguhaye ikaze ariko na bagenzi bawe nabo baramutsa baramukanye twabaye ikaze iwacu hanyuma rero ibisigaye komeza dufashe kwa kuri batoje nakoze cyane reka akomeza dufashe girutya se nkuzamuka ho gato ngo arajororere muvunyi we iyo ndirimbo urayizi ngo arajororere muvunyi abandi rero muse nk'abagira batya mu murere ndakuramo bano bahungu bane b'abasore muze mbereke abahungu bane muze mbere kimunze muramukanye hari ababyeyi hariya beza mwaje
babanze babahaye umugisha w'ababyeyi babakore ku gahanga ntimubikumbuye to ababyeyi ngabo Anima. Bandi batatu hari abasore rero nabo abasore namwe ni muze mbere babiri bari bicaye hari nakomeje kukubwira ko kandi ngo banabyumvise sinzi impamvu maze kwisubira najya kubwira ko iwacu tugirishe zitandukanye zo data we yaduhaye mu gikorwa cy'ubutwari bw'iki ngiki gikorwa cy'umuryango hano hari umugabo witwa Padiri niwe ushinzwe itumanaho Padiri icyo wawe urugendo yari yakoze ko wari wamutumyeho umubwira ibirimo kubera ahangaha yagusubije guki yaba aracyari hakurya y'iyo ari Kanombe ari Bwira nakubwira Pawulo nongeye kuramuka amahoro yego amahoro nibyo uzi ko abapadiri tutabeshya mu kanya umwana wacu Clemence atubwira ibyabaye ejo umuhango wo gushyingura kandi uwo muhango wabaye wagenze neza yatubwiraga rero ko nyuma yaho bafashe indege bahita ko bagaruka akaba ageze hafi ariko ntabwo ari kure hano nasabaga data rero kugira ngo amenye yuko Clemence yahageze ariko ararushye mu gihe rero bakimusiga amavuta bamutunganya nagira ngo menyeshe yuko umwana ari hafi ihane kayawe mana kuinda so akujaye
Maze,
Ntagurora. Amashi menshi cyane cyane. Hanyuma isigaye bihereze rero bihereze umuhungu wanjye. Hanyuma komeza dufashe abituyoborere atwerekera abana aho banyura naho bicara n'igicaro bibakwiriye. Urakoze cyane. Arizwe. Karame karame. Dufashe ndaha muri ako kazi gasigaye. Ibyanyuma ntibyarangiye. Akandiko ntimwakabonye. Kabatambutsa musubiyeyo. Amashyi nanone kuri muvunyi tumushimire cyane. Umusore ni umukwe uzwi icyo ari bukore mu gihe nk'iki. Yavuze ati aba bantu ntabwo bari busubireyo imbokoboko. Maze rero umukino ukomeye woze amverope ya kabiri. Amashyi menshi cyane yego none muvure yigira hino hereke tumenye ubwenge. Noneho uyihagararira bakamuhobera akamuhobera ko uze bamwicishije ipfa. Ayo mashyi ntabwo nayagaye mwongere kandi amashyi menshi cyane cyane rwose. Aha dutebe twayo dore rero mugere mutya mushyire muri rwa rubavu ku bahungu bari bari aha n'abakobwa amwambitse impeta y'urukundo ngo yubudatana nayo rivuba. Amashyi menshi cyane ati rero nta nubwo ari impeta yonyine nkwambitse akira n'ururabo rugaragaza urukundo uko umuntu arinda ururabo ngo rutuma ahora arwuhira akarwuhirira buri munsi igitondo amanywa. Antu nziza takira irashima shingiro ry'abakobwa umushabizi ushize ubwo umutangampundu w'intwari kudore ko ajya yitwazaga ko niko n'ukunda akagashyiramo uko wahaka karima karimajwe n'ibyumva so yakwise neza mu nanjye data ariko nyese bigira umwambaro wizi uwe ni kimwe kuri kimwe. Amashyi menshi muduha amashyi yose muvunyi yari umusore wahoraga ku itabaro agatabarira igihugu. Amashyi menshi cyane nanone. Hari umwana w'umusore witwa Ganza wamubonye uriya yimanye mushiki we uvu rero neza ndabona bitanye biracitse uvunye be hafi kabaye mugani wa wundi mukobwa na se ibindi bindi ariko ngo umukobwa utarera aba ari inkunguzi ushaka wirire mukobwa mwiza mukobwa nurira muvunyi nawe araguhoza ni nicyo mbere yawe abandi bakobwa bajya basohoka ukagira ngo bari bategereje gusa barawurebe yanagukandagira n'ijisho ritukura. Amashyi menshi cyane umukwe wacu imbere y'imiryango yombi. Maze rero niyo nkoni y'inshyimbo irasobanura ngo ukomeze utwaze ukomeze uwo mutware ukomeze utwaze ukomeze ushikame umuryango araberewe nyamara ukiri aho ngaho reka mpamagare na mama muri ya ndirimbo naguhamagaye mu byivugo reka muhamagare mu ndirimbo nyina w'umuhondo nyina w'umuhondo ni we munda yo kugira amashyi menshi cyane nawe umuntu ni umuntu ukomeye ngo nakabura ntikagere gute ntabwo kabanya cyo rwose niyo haje undi aza ari undi ni nawe umuntu rero umuntu ukomeye cyane ngenya kugira imana mukwe aragira ngo mushimire cyane kimaze si aha iyo ni impano muko aguhaye agushimira n'umusore watojwe gushima ageze kuri rwa ati Paulo nagabana nanjye naza nshimira ababyeyi ndetse n'abavandimwe n'umuryango. Amashyi menshi cyane bityo
amashi menshi cyane cyane ndetse cyane. Reka nsabe n'ababyeyi bamuvunye nk'uko twabigenje namwe mubigenze mutyo, muhaguruke mubyeyi mwiza, tere intambwe bigira imbere. Gaje by'ingabire, rukundo rudatuba, ugabize isesuye, ugasanganira uweya, agahobera ihangu, sengirangira, ubona ntacyo bitwaye. Umugisha si ubukwe, ntacyo bitwaye rwose. Ati ni inkoni rero, urakomeza utwaze. Amashyi menshi cyane nanone. Mubyeyi nawe natera intambwe. Amusanga kiraha bajya bavuga ko umukobwa adakora kuranga kwa sebukwe, ariko hari igihe aranegeza kujya mubyeyi tito bitarimo ararambwiye ati sha aturamenye iriya irimo ujya muvuga ngo umwana nta habobera se ati umwana bose aba ari kwa se no kwa sebukwe aba ari umwana ati umwana nanyambikira umubyeyi ingofero nzakujya ku ruhande namubaza ntibivuze iki arabimbwira nsanga ntacyo byica. Amashyi menshi cyane cyane ubona umukobwa wacu arashima nawe ntabwo ari umukobwa gito, amenya ko uvunye atavutse ku giti agira aho avuka agira ababyeyi. Mwakongera mugahuza ibiganza mukanshimira. Aha. Yego. Noneho mwisubire mu byicaro. Umukobwa wacu aragira ngo ashimire famiye Kayinamura bari hano. Kugira ngo Kayinamura tere intambwe. Protokole ifashe. Iyo tugeze aha idafite protokole ibintu bigenda bigura intege. Yego. Amashyi menshi cyane cyane nanone ndetse cyane. Amashyi menshi cyane hanyuma rero SDG sakwe sakwe muvu bavuga somo noneho somana n'uwo muri kumwe ukica ubona urageze niko sawa ha nibyo byiza kamuheka gutomera rwose. Aha amashyi menshi cyane hanyuma rero gajurye wacu gusa na se gafate hano noneho guhe hanyuma uku kuboko gufate mu gihumbi urahaze mu gihumbi fora ni hehe oya uracisha hano ufate mu bitugu ngaho muherere ubona utakira sheri mwiza muvunyi soya kwise neza usa na se na muvunyi urumva ni ibintu byawe na mata abyaye amavuta. Amashyi nanone cyane cyane usabe mu byubahiro byanyu rero protokole mubafashe basinko bazamuka mu byubahiro byabo bicare bagubwe neza. Hanyuma rero nimba Cyusa kiri hano hafi Cyusa aze kumva hafi natwe tukabihesha umugisha. Mubyeyi mwiza abana bamanuke batere intambwe manuke hanyuma mama mufate ukuboko
ubyubahiro bye bimukwiye igeze kubabwira amagambo arimo muri ya ndirimbo nyina w'umuntu n'imiti ya myambi ntarira amatungo cyangwa inka nyinshi ngo ahorana umunyafu n'umuhora hafi ngo niwe ahora gukangisha ngo ejo utazaba ikigwari cyangwa igicucu gishushungu ngo ahorana ubukaka bwo kugucyaha urabyumva mutere intambwe mwigira imbere nyina w'umuntu ni umuntu ukomeye cyane yigeze kuyibabwira ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu ugiye rero ego iyo umwana akuze akagera muri iki kigero akagera kuri uyu munsi abahanga barabivuga neza ngo ujye kurambagiza kugira ngo umenye ko umukobwa ushatse muvuni uba ngo urabanza ukarambagiza nyina siko babivuga iyo uzi ko nyina yamureze neza nawe urugo rwe yaruhaye umugisha umugore wawe aba afite umugisha kuko aba afite aho ukomora mwambika ibyo kamba ashaka aba umubyeyi w'indashyikirwa ubwiza bw'imana se wiriwe ho nsa n'umubyeyi wampaye byinshi kuvuga icyamukiza hakibara ipfu aho wenda hatwinya n'imbwira ati akazi ntakeza ni kremanse kuvuga icyamukiza hakibara ipfu aho wenda hatwinya n'imbwira ati akazi ntakeza ni kremanse aho hari amashyiga akagenda bawukwijyariye hahirwa n'abavandimwe nihoranira kuvuga icyamukiza hakibaracu ntabinda hatwinya n'imbwira ati akazi ntakeza ni kemase icyohondo umugano w'iwanyu ntugire ipfundo kuvuga icyamukiza hakibaracu ahinda hatwinya n'imbwira ati akazi ntakeza ni kemase akazi ntakeza ni kemase akazi ntakeza ni kemase amashyimeshi kuri kemase cyo